ineza yawe, urukundo rwawe, imbabazi zawe ntibirondoreka. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo ashimwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Mwese abo tubana mu mwanya wa Nibature, ubu uri hano mu gihugu cyacu, abari ku migabane itandukanye y'isi, Yesu nashimwe. Bene data tubana mu mwanya wa Nibature buri gitondo, bakristo b'itorero Lion Mountain Church mu Rwanda, Yesu Kristo ashimwe. Tubanje Imana ihabwa icyubahiro, yatubirinze mu minsi itambutse yose, yatubereye Imana mu buryo bukomeye. Urukundo rwayo twararubonye. Ni Imana ifite ibambe n'imbabazi, yihutira kubabarira igatinda kurakara. Imana nishimwe cyane. Ntiyaguhwanyije n'ibicumuro byawe, nanjye ntabwo yampwanyije n'ibicumuro byanjye, ahubwo kubw'imbabazi za Yesu Kristo uyu munsi twarababariwe, twahindutse ibyaremwe bishya. Niyo mpamvu tubyutse duhimbaza Imana yacu, tuyihereza icyubahiro. Iyo tuzirikanye iby'urukundo rwayo, tukazirikana iby'imirimo yakoze itangaje ku buzima bwawe n'ubwanjye, dusanga ari Imana yo gushimwa no gushyirwa hejuru. Imana ishimwe rero. Iki gitondo muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Lion Mountain Church mu Rwanda. Tubanje Imana hose muri byose. Imana itugerere aho tutagera. Imana ihatubanzirize kandi ikuvuganire nanjye mvuganire, ikuburanire nanjye rega imburanira. Rega Satani n'abadayimoni ntago baba boroshye, ibitero bagaba ntibiba byoroshye ku mwana w'umuntu, ariko navuga ngo Imana ihakubere nanjye hambere. Imana nishimwe, kandi ikirenze kuri ibyo, Imana ibere maso umurimo wayo. Imana nishimwe cyane, kuko we muri korari ntacyo wamara, mu ivugabutumwa ntacyo wamara, ariko Imana yo mu ijuru ifite imbaraga zibasha gukora cyane ibirenze twebwe ibyo dutekereza. Imana nishimwe. Nakubwiraga ngo uhereze Imana icyubahiro, ibindi uyibiharire wowe, yereke ibyo ubona bidashoboka, kuko yitwa ishobora byose, yo irabishoboye. Ikwikorerere iyo mitwaro, ikwikorerere ayo maganya, ikwikorerere mbese ibintu byose, ayo madeni ikwikorerere, ikwikorerere rwose, ikwikorerere ibyo bibazo. Imana ishimwe cyane. Nakubwiraga ngo ubanze Imana, uyibanze hose muri byose. Kandi Imana yururukire guhagarara hagati yawe n'ababisha bawe mu izina rya Yesu Kristo. Ntukemerere ko ababisha bawe bakwegera, bajye baguhunga, bajye kure yawe mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Iki gitondo turacyahagarara imbere y'Imana tuyihamagara, kuko dufite ibyiringiro yuko Imana ikora, yuko Imana isubiza. Nawe uri umugabo wo kubihamya. Na rya joro ryaratambutse, na wa munsi waratambutse, na ya manywa yaratambutse. Byari bigushinyikiye muri irya minsi, ntabwo byari byoroshye, ariko wabonye Imana. Hereza Imana icyubahiro rero. Ntukore ikosa ryo kubyuka ngo ugende udahereje Imana icyubahiro. Njya mbabwira ngo mujye mubyuka mwitekerezaho, urebe ibyo Imana yakoze, urebe na project ufite, ubanzemo Imana. Imana ishimwe. Nyemerera rero muri iki gitondo twongere dusubire muri teme yacu, igira iti gira imirimo inezeza Imana. Gira imirimo inezeza Imana. Iyo udafite imirimo inezeza Imana, uba ufite imirimo ibabaza Imana, uba ufite imirimo Uwiteka Imana yawe atishimira, uba ufite imirimo nawe uzasaruramo imbuto zisharira, zigushaririye. Uba ufite imirimo mibi, uba ufite imirimo ukorera shobuja Satani. Rero iyo nkubwiye ngo gira imirimo inezeza Imana, mba ndi kukubwira ngo akira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, utangire uhindure inzira wacagamo, werekeze inzira zigana i Siyoni, ugire muri wowe inzira nziza zitunganye, utangire ukore imirimo ikwiriye abihanye. Imana nishimwe cyane. Nyemerera dusome ijambo ry'Imana
dusome ijambo ry'Imana. Abakorinto, urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye itorero ry'Abakorinto, ibice 15. Reka twisomere umurongo wa 58. Handitse ngo nuko bene data bakundwa mukomere. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana ritangiye rikubwira ngo nukomere, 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 kuko ni amagambo intumwa Pawulo yahuguzaga Abakorinto arimo kubemeza iby'umuzuko, ababwira yuko rwose abashimangirira abemeza yuko umuzuko uriho. Ntabwo wavuga ngo wizera Yesu Kristo utizera yuko nawe ubwawe uzazuka. Nyuma y'ubu buzima hazaba ubundi buzima, nyuma y'urupfu hazaba ubundi buzima. Rero Pawulo we ikintu yari arimo gukora, yari arimo kubabwira ati nimukomere. Imana ishimwe, kuko Pawulo we yari yabahuguye, ariko ageze kuri uyu murongo arababwira ati rero bene data bakundwa mukomere mutanyeganyega, mukomerere mu Mana. Impamvu abantu bubu babaye nk'abajya kuraguza, akava mu itorero rya mbere akajya mu rya kabiri akajya mu rya gatatu, ni ukuvuga wa mwuka wo mu bapfumu wo kuraguza, aho kugira ngo wihane ibintu byose bya kamere bikuvemo, bikuvemo, uwo mwuka urahuhamana, uwo mwuka urahuhamana. Kandi ijambo uwo muririmbyi yuzuye umwuka wera yaratubwiye ngo buri muntu mu itorero aba uwejejwe muri ryo. Mu Badivantiste uba uwejejwe mu Badivantiste, mu Bapantekote ube uwejejwe mu Bapantekote, mu Bakarisimatike uba uwejejwe mu Bakarisimatike, ndavuga Abakatolike. Umva mu itorero iryo ari ryo ryose, mu Bangirikani, murera yono, ahantu hose usengera uba uwejejwe. Ariko uyu munsi abantu babaye nk'abapfumaguzi, arava hakajya aha. Mbese ni indaya zo mu buryo, ni indaya zigaragaza mu yindi suso, bakavuga ko ari abakristo ariko washakamo ubukristo bwabo ukabubura. Ahangaha rero Pawulo amaze kubabwira iby'umuzuko, amaze kubabwira ko uyu mubiri upfa uzambara kudapfa, amaze kubabwira yuko umubiri uzabora uzambikwa kutabora, arabibatomorera neza, arabibabwira, ababwira yuko rwose Yesu Kristo ubwo azaza ko twese tuzahindurwa, twese tuzahindurwa, umuntu wese azahindurwa, ngo uko Yesu Kristo azerekanwa asa niko natwe tuzasa. Pawulo arabitomora neza, arabibabwira abakristo b'i Korinto, arabibabwira neza, arabibasobanurira. Arangije rero arababwira ati noneho rero nuko bene data nimukomere, bene data bakundwa mukomere mutanyeganyezwa. Mwere kunyeganyega, mwere kunyeganyezwa n'amadeni, were kunyeganyezwa n'urushako, were kunyeganyezwa n'urubyaro, were kunyeganyezwa n'ibirushya n'ibiruhanyije by'iyi si. Nimukomere, nimukomere, mwere kunyeganyega. Iby'iyi si byakunyeganyeza ukarambika agakiza hasi, wanyeganyega rega ugasanga ibintu bivuyemo. Ariko Pawulo arababwira ati bakundwa bene data nimukomere mutanyeganyega, mwere kunyeganyega. Here kugira ikintu kikubuza inzira y'Imana, here kugira ikintu cyiza ngo kikubuze gukora neza, here kugira ikintu cyiza ngo kikuvanemo ibyiringiro. Imana ishimwe, nimukomere mutanyeganyega. Imana ishimwe cyane. Murushaho iteka gukora imirimo y'umwami. Turacyavuga ngo gira imirimo inezeza Imana. Pawulo aravuze ngo murushaho iteka gukora imirimo y'umwami, ujye urushaho iteka kubyigana mu mirimo y'Imana, ukora imirimo inezeza Imana. Ngo mukora iteka, ni ukuvuga buri gihe, imirimo y'umwami Yesu Kristo. Iryo vugabutumwa were kunyeganyega ngo urireke, uko gusura abarwayi winyeganyega, uko gufasha indushyi n'imbabare winyeganyega ngo ubireke.
ngo ahubwo murusheho iteka igihe cyose gukora imirimo y'umwami. Imana ishimwe cyane, kuko muzi yuko umuhati wanyu atari uw'ubusa ku mwami. Imana ishimwe. Ntabwo umuhati wawe, ntabwo kuba wisiga iheruheru, ntabwo kuba wiyanga, ntabwo kuba ubyigana, ntabwo kuba uvuga uti Imana ni wowe ndi gukorera, ntabwo umuhati wawe ari uw'ubusa ku mwami. Imana ishimwe cyane. Shalom shalom, mbifurije kuzagira weekend nziza. Imana ikomeze ibanezeze, kandi abanyarwanda mukomeze munezezwe n'iri siganwa ry'amagare ryabereye mu gihugu cyacu ry'isi. Abafana ni ugukomeza gufana, nanone kandi dukomeza kuvuga ngo Imana ikomeze gutanga umugisha ku bashinzwe umutekano, ku bashinzwe organization zitandukanye, ndetse n'abakinnyi nabo Imana ibaha umugisha, uburinzi bw'Uwiteka Imana bubagwireho. Shalom shalom. ineza yawe ku mwana w'umuntu